Mu nzu mbanamo n'umusore ufite imyaka 27. Urabona ni ukurara dusurirana. None nta none se nka uriya nta kintu amarira. Executive yaravuze ngo abamugaye amaguru, ngo amaguru ngo ntacyo, ngo si ubumuga, kandi mfite ikarita pe. N'ubu nayibereka, nayizana nkayibereka. Deep Secret TV, amabanga y'urugo n'imyidagaduro. Ntureba n'ahantu ncana, ntureba inzu yansenyukiye. Ahasenyutse ni hehe? Ntabwo ubibonye? Do, ubanza uhere nawe wowe ahangaha nahasamye hata ntubonye hepfo ko inzu yavuyeho. Aho nayingize ngo ni umuryango wari uhari. Reka da. Yari yavuyeho. Hano no mu cyumba hari ahantu Agatoki bagacimbuyeho kugira ngo bateke mu mutwe. Grace, muto, akira umwana, akira umwana ma. Bajye igirayo, igirayo manzi, bajye bareba nyine ibintu abayobozi badukorera. Barebe ukuntu yarayingiye. Bazana bajyane iwanjye. Bagiyeyo ntibagire iwanyu ngo babanze barebe uko Kurarana n'inkono n'ibiki niho baciye. Aka ni akana karara. Ubu ntundebe. Ubinjiza no mu buriri urebe. Dore na hariya hose murebe rwose. Urebe nta hantu basiga. Genda. Gufotora urangiza njya mujyane iwanjye, ariko Iyi nzu ntiyaguye. Uzi ko mfite umwana ahagarara uruhande rumwe. Urimuka. Nimurwa n'iki? Ntawumvana muri iki kibiriti. Njye nitwa Mukabaganwa Rusiya. Utuye? Ntuye Icyeru, mu kagari k'Icyeru, mu mudugudu wa Kamahinda, umurenge wa Mukura, akarere ka Huye. Ikibazo ngo gitewe? Njyewe ikibazo mfite, habayeho ibintu kugira ngo tujye mu byiciro by'ubushize. Twagiye twisanga ahantu habi, nk'umuntu akisanga mu cya gatatu, nta n'urwara rwo kwishima afite. Ubwo ejo bundi tubonye ibyiciro bije, turavuga tuti umubyeyi yatwibutse, kandi nk'uko babivuga kuri radiyo nyine twarishimye, turavuga tuti ubwo bahaje ibyiciro tugomba kubijyamo tubishyizwemo n'abaturage, nk'umuntu atari mu kubijyamo ari wenyine cyangwa ari abayobozi gusa. Abaturage twaragiye nk'inteko, batangiye kugira ngo badushyire mu byiciro, abakwiriye muri D bakabashyiramo, abakwiriye muri E, kubera amabwiriza twari twumvise kuri radiyo baguma kutubwira. Abari bushyirwe muri E twari twumvise icyiciro cyabo, ingeri zabo, n'abari muri D twari twumvise ingeri zabo, n'abari muri B, muri C twari twumvise ingeri zabo, n'abari muri B aribo bakire twari twumvise ingero zabo, n'abaherwe bo muri A twari twabyumvise byose uko bigiye bikurikirana. Nyuma rero ubwo twaje gushyira abantu, twagiye twishyira dushyira komite z'abantu. Abaturage bagiye bashyira abantu mu byiciro nk'uko bakurikije amakuru bari bumvise kuri radiyo. Nimba nka jyewe, nka Rusiya, nta kintu mfite, ndi umukene, byarabonekaga bakaba bashyira muri icyo cyiciro. Nimba ari muri E, umuntu udafite umwana umufasha, udafite iki, akajya muri E. Umukene nawe utagize uko amera akajya muri D. Umuntu ujya muri C batubwira yuko ari umukene, ariko ari umukene ariko ufite byibura hegitari ahinga, afite n'izo nka, cyangwa se afite n'ubushobozi bwo kuba yakwivuza na gahunda. Jyewe ubwanjye barampamagaye ubwa mbere tugiyeyo, bampamagaye abaturage banshyira muri D. Ntabwo nigeze njurira ngo nsakuze, kuko numvaga ibyo ari byo byose, kubera ko bari banshyize muri D, numvaga ariho hantu hankwiriye. Noneho nyuma uri shosho aravuga ngo ntabwo ngo tugomba kujya muri D, ngo nitujye muri C, ngo twese. Emwe n'umuyobozi w'umurenge, gitifu executive wacu Ngabo Fideli, yaraje ati: "Mwese mubashyire muri C, uwitwa ko afite inzu, afite n'akantu gatoya ko mu rugo ahinga." Urabona ko hano genda ahinga aha mu rugo n'abaturage bakubwira, usibye iyo ako ka cercle k'urugo, urabona aho urubingo rugera. Nateye urubingo mvuga ngo bazampa inka. Ubwo iyo nka yo sinayibonye, kuko ngo nari narafunzwe, ariko narafunzwe icyaha bakinkuraho, ndaza mba muri komite nyarwanda kimwe n'abandi. Ubwo bakajya batanga inka, jye nkabura inka, kandi nakagombye kuyibona. Baratubwiye ngo badushishikarije kugira ngo dutere urubingo. Urubingo nararuteye, n'ubu rwose abaturage baraza bakarwiyahirira. Umuturage nduhaye urunsabye ndarumuha. Ubwo ibyo byiciro rero byaje kutubabaza, kuko hari n'abandi bashyize mu byiciro bitabakwiriye. Umuntu akajya, ariko mwinderanje, umuntu akajya mu cyiciro adakwiriye, bakamushyira nko muri B. Umuntu bari bashyize muri B ni umugabo umwe nawe, kandi ntabwo yari akwiriye kujya muri B, ariko abaturage kugira ngo babivuge gutyo, bari bashushe nk'uko bari babonye ari nka système bafashe yo kugira ngo baturohe mu cyiciro kitadukwiriye. Ubwo bamushyira muri B, ariko baje ngo kuhamukura, sinzi nimba barahamukuye, batarahamukuye. Abayobozi nimba baramukuyemo, bataramukuyemo, ntabwo tubizi. Ubwo abantu bamwe twarajuriye. Nk'ubwo akimara kumbwira ngo ndajya muri C, naje kumwereka n'ikarita y'abamugaye ndayifite. Ndamubwira ntese ubu minisitiri w'abamugaye yaribeshye kugira ngo ampe n'iyi karita? Ngo iby'ikarita ntabwo tubirebaho, ngo executive yaravuze ngo abamugaye amaguru ngo ntacyo, ngo si ubumuga, kandi mfite ikarita pe. N'ubu nayibereka, nayizana nkayibereka. Ubwo twaraje, tumaze kuza baguma abantu turaguma turijojota. Baza kuvuga yuko ngo iminsi 7 nishira ngo ariho tuzajurira, ngo ibyiciro byasohotse. Ubwo twari dutegereje ko umunsi ibyo byiciro byasohotse, umuntu akagira aho yibona, ari wo munsi umuntu azajurira. Ariko ni hafi ya twese, ni akagari kose kashaka kujurira kubera ibyiciro badushyizemo. Mu by'ukuri icyiciro cya C banshyizemo, kandi nyakubahwa yavuze yuko umuntu ahantu azisanga atiyumvamo agomba kuhajuririra, agomba kuhareka, abaturage bakajya mu cyiciro biyumvamo. None rero jye simbasabye E, kuko nubwo ndi ikimuga, ariko iyo nshuro nshobora guca iyo nshuro nkararira, nshobora no kuba nubwo ntavomera umuntu, namukuburira nkamukorera isuku, akampa icyo ndarira. Ariko kugira ngo banshyire muri C, banshyire hamwe n'abarimu, banshyire hamwe n'abadogiteri, banshyire hamwe n'abakozi bandi bo hejuru n'abafite amazi mu ngo n'amatara, nibyo bintu byatubabaje mu by'ukuri. Nk'abantu mutugerera ruguru hejuru, mugomba kutuvugira. Mbese ubu ni n'ubutumwa tubatumye. Kuba tugiye kuvugira kuri radiyo ubu birakwira isi yose, igihugu cyose barabyumva, kereka abadashyira muri salus, ariko bari bubyumva. Ubwo rero ikintu ni icyo kintu cyaturaje ishinga uruhande runini. Inzu rero bimeze bite? Iyi nzu n'abaturage bakubwira, mbese amaso yaguhaye uba uyirebeye. Inzu yaje kungwaho, inguyeho umugabo bitorwa arambwira ngo yaranyanditse ngo nzajya gufata amabati. Ubwo buri munsi ambwira yuko bazaza bakansanira. Njye naje kumubwira nti: "Rero aho nubwo mutansanira, mumpaye amabati kuko amategura yarahubutse arameneka, dore ibimene bimwe biri hariya, ibindi birakwiragiye aha hose. Nubwo mwampa amabati, yewe abavandimwe, abaturage, icyo nzi cyo n'uwampa igiti yakimpa, n'uwaza kumbumbira itafari yarimbumbira, ariko mbonye amabati nkaba nagira." Ubwo narategereje, bamwe barasaniwe, abandi bahawe amabati, abagize ibiza byo kugusha amazu babahaye amabati, Croix Rouge babagejeje kuri Croix Rouge ikore ubuvugizi, bakorera ubuvugizi, itanga inkunga zo kububakira. Yewe nubwo batanyubakira pe, abaturage icyo nzi cyo ntabwo umva, sintuye habi, ntabwo mbana nabi. Abantu bashobora kugira gutya bakambumbira. Mfite n'ishyirahamwe nkoramo, naryo ryaza rikantera inkunga yo kumbumbira n'iryo tafari. Umufundi nk'ubu nari nabonye umuntu. Mu nzu ubana nande? Hmm? Mu nzu ubana nande? Mu nzu mbanamo n'umusore ufite imyaka 27. Urabona ni ukuri aradusurirana none nta Baramusurirana gute? None se nka uriya nta kintu amarira. Ntabwo namuta nyine, ni ikirara. Ubwo uwo musore niwe ngo bampoye ngo ni umusore, kandi pe umwana w'iki gihe nta kazi afite, ni umushomeri waho, ni ukwirirwa nyine ashaka kugira ngo yibonere agatabi ko kunywa. Byenda iyo atabonye iyo segereti ajya bakabura n'iryo cupa. Iyo ahuye n'umugiraneza akamukubita 100, arya icyo kidiya, yarya icyo kidiya akanywa n'iyo segereti imwe, iyo segereti ayinywa iminsi 3. Ubwo urumva ko ari umushomeri wujuje ibyangombwa. Ntabwo turara ku buriri bumwe, ariko se amaso ntiyaguhaye, ntiwirebeye? Njye mbana n'umwuzukuru n'uwo muhungu, ariko wabonye ko uko hameze, ntiwigereye mu nzu, ntiwarebye se wabonye hari ikintu kirimo? Urasaba iki? Jyewe ndasaba inkunga yo kugira ngo mbone inzu yo kubamo nawe, kandi nanone mbone n'icyiciro kinkwiriye kitari icyo muri C, kuko icyiciro banshyizemo numvise amatwara yacyo, amabwiriza yacyo, numvise ntakicaramo ngo nkishobore. Kandi niyo nka urabona nateye urubingo, niyo nkingezeho genda nayiragira. Uwo musore yajya yemera akirirwa yahirira, akayahirira, genda nkazanywa n'akerera, genda nkakuramo n'ako gafumbire. Burya niyo ifumbire uyibonye, utayifite araza akaguha amafaranga ukagura icyo ukeneye, kuko uba wamurushije nawe iyo fumbire. Ubwo rwose ndumva mungiriye ubuntu nabona aho ntenge ku musaya. Namwe murakoze. Deep Secret TV, amabanga y'urugo n'imyidagaduro.